ibyizerwa tv bakurikiye ibyizerwa tv ndabasuhuje mu izina ry'umwemyi wacu Yesu kirisito yitwa murirangondo peteronira ndashima imana yuko yanyemereye kugera ngaha kugira ngo tuganire namwe ijambo imana yashyize ku mutima wanjye ifite umutwe w'amagambo uvuga ngo rinda inzu yawe ndashima imana muri iki gitondo cyiza cy'umugisha ko yongeye kuturinda katwongera iminsi yo kubaho ndashima imana yuko yabyemeye kugira ngo uyu munsi tuganire ijambo ry'imana kandi nshimira n'umushumba wacu ndibya riyese resite duha uyu ku byizerwa tivi kugira ngo tubagezeho icyo Imana ashaka kubwira abantu be abadukurikiye n'abari mu rugo n'abari kure n'abari hafi mwese imana ibaho umugisha ijambo tugiye gusangira rero riri mu gitabo cyo gutegekwa kwa kabiri ibice birindwi umurongo waho wa makumyabiri na gatandatu reka dusome ntuzajyane ikizira mu nzu yawe utagibwaho n'umuvumo nka cyo ahubwo uzacyangura umwuka uzakigire umuziro kuko ari ikintu kiriho umuvumo nshuti bavandimwe iri ni ijambo ry'imana riri muri bibiliya iri ni ijambo ribwira abantu ngo ntihazagire ikizira bazana mu nzu zabo iri jambo narihaye umutwe uvuga ngo rinda inzu yawe rinda inzu yawe kuko ariyo utuyemo rinda inzu yawe kuko ariyo uruhukiramo rinda inzu yawe kuko ariyo ikubikira amabanga izina ry'imana nishyirwe hejuru iyi nzu tuvuga ntabwo ari inzu dutuyemo mu buryo bw'umubiri ahubwo ndagira ngo tuganire ku nzu ariyo mutima wawe burya umutima wawe niwe ubika byinshi kandi umutima wawe ubika ibyiza ukabika n'ibibi muri iki gitondo naje kubaganiriza ngo turinde inzu yacu ariwo umutima wacu twirinda kwinjizamo imivumo kuko nitwinjizamo imivumo iyo nzu yacu izagirwaho n'urubanza iyo nzu yacu ishobora no kurimbuka yewe kubera imivumo twaba twinjijemo iri jambo rirambwira rirakubwira rirabwira abantu bose rirabwira abagabo rirabwira abagore rirabwira abasore rirabwira abakobwa ngo twirinde riratubwira ngo turinde inzu yacu kuruta ibindi byose twarinda iyi nzu iyo twiriwe hanze y'urugo niyo turuhukiramo dutashye uyu mutima wacu niwo tubitsa bya bindi tutabasha kubwira abagabo bacu niyo tubwira niyo tubitsa amabanga ababyeyi bacu batazi mbese unashimwe muri zaburi ya muri ya mirongo itatu na karindwi haranditse ngo ku murongo munani reka umujinya va mu burakari ntuhagarike umutima kuko icyo kizana gukora ibyaha gusa kuko abakora ibyaha bazarimburwa ariko abategereza uwiteka nibo bazaragwa igihugu dukwiriye kuba amaso nshuti bene data dukwiriye kuba amaso muri iyi minsi iruhije abagenzi ubwo abantu benshi batagitinya gukora icyaha ubwo abantu benshi bagizwe n'ishyari ubwo abantu benshi basigaye barangwa n'imijinya imijinya idafite inkomoko ugasanga umuntu rimwe na rimwe arakaye nta n'impamvu ugasanga umuntu agize uburakari rimwe na rimwe nta n'impamvu mbese ugasanga umuntu ahagaritse umutima uhagarikijwe n'ishyari ariko rinda umutima wawe kugira ngo iryo shyari ridatuma ukora ikibi rinda umutima wawe kugira ngo iryo shyari ridatuma wica rinda umutima wawe kugira ngo iryo shyari ridatome icyo ukora icyo utagambiriye gukora yesu nta yesu nta bavandimwe ndanezerewe cyane kubera yuko imana yacu itugirira neza imana yacu itubera amaso imana yacu iraturwanirira imana yacu iratwiyimana ku manywa na nijoro si uko abanyeshya bagiye si uko abanyeshya badahari si uko abaturonga badahari si uko abadufitiye umuji umujinya badahari si uko abadufiti uburakari akayira udahari ariko ndashima imana yuko muri byose itubera amaso yesu ntashimwe ngo kuko abakora ibyaha bazarimburwa twirinde gukora icyaha bene data kugira ngo tutarimburwa nacyo twirinde gukora icyaha kugira ngo hatabaho intandaro yatuma Imana iturakarira tukarimbuka tukazira icyo cyaha twakoze tukazira icyo twinjije mu nzu yacu kandi ijambo ryatubwiye ngo urinde umutima wawe ijambo ryatubwiye ngo urinde inzu yawe ijambo ryatubwiye ngo ntuzajyane ikizira mu nzu yawe kugira ngo utagirwaho n'umuvumo nka cyo icyo kizira rero abantu muri ino minsi ntabwo barimo kugiha agaciro abarimo barasambana ku mugaragaro abantu barimo barakora ibyangwa n'uwiteka ku mugaragaro ariko birakwiriye bene data y'uko twasubiza agati impembero birakwira ko twasubiza amaso inyuma tukibuka urukundo imana yadukunze tukibuka yuko yesu yaje kutubambirwa tukibuka ko yesu yamennye amaraso ye ku bigorogota azira wowe nanjye. birakwiye rero y'uko mu mwami wacu twamuhenesha icyubahiro twanga icyaha twanga icyaha ndetse n'igisa na cyo birakwira ko umwami wacu twamuhimbaza umuririmbyi ne w'uzumu nk'uko awera aravuga ngo ndaguhimbariza mukiza imbabazi wangiriye kuba tukiriho ni kubw'imbabazi z'imana kuba tukiriho ni kubw'urukundo rw'imana kuba wowe nanjye tugihumeka ntabwo ari ku bushake bwacu ntacyo twatanze nta nubwo turi beza kurusha abandi bapfuye nta nubwo turi beza kurusha abari mu bitaro nta nubwo turi beza kuruta abari mu nzu z'imbohe ahubwo ni urukundo imana idukunda yesu nashimwe ndashima imana rero yuko itubereye maso ikaba ikomeje kuturindagira we nawe wowe ukurikira ibyizerwa tivi birakwiye ko uyu munsi wafata umwanzuro ukava mu bibi wari urimo ukava mu bizira wari urimo ukava mu byangwa n'amaso w'iteka wari urimo mbese ukirinda kuzana ikizira mu nzu yawe ariyo yatangiye nkubwira ngo rinda inzu yawe rinda umutima wawe kugira ngo utazagirwaho n'urubanza we uruhare burya bijya bishoboka yuko umuntu yakugirira nabi ariko ijambo ry'imana ryaratubwiye ngo umuntu ntabwo ukubita uruhushya umumusayi umwe uzahindukire n'undi agukubite ntabwo bishatse kuvuga mu buryo bw’umubiri mu bintu umuntu nagukubita nawe uhindukira agukubite ahubwo umuntu nakugira nabi uzamwihorere ahubwo use imana yo mu ijoro uyibwire yuko uriya muntu akwiriye guhindukira ugire imana aba ariyo yahindura umutima we kuko muri ino minsi abantu benshi ntabwo bagikangwa n'ibyo bakora ntabwo bagikangwa n'ibibakora ahubwo umuntu ari mu gihe yumva ari mu mudendezo niko birakwiye yuko uwo mudendezo utagukoresha ikibi murakoze rero imana ibagiriye neza ahari birashoboka yuko wazakenera kumva n'ubundi ijambo ry'imana ryizerwa tivi biracyahari umukozi w'imana bishopu ndibya ariye celestin aracyahari burya n'abarwayi arabasengera burya n'abafite ibibazo ashobora kubagira inama burya n'abo byayoyobeye hari abantu benshi cyane yagiye asengera barwaye bagakira barabuze urubyaro akabasengera imana ikamukoresha imirimo n'ibitangaza abantu bakabyara bw’imbabazi z'imana haliluja turashime imana yuko hari byinshi cyane imana igenda ikoresha ukuboko kwayo inyujije mu mukozi wayo tukabibonesha amaso yacu Izina ry'imana nishyirwe hejuru mwene data rero ukurikiye ibyizerwa TV uyu ni umwanya mwiza yuko twafata umwanzuro ngewe nawe tugahinduka tugahinduka aho twakoraga ikibi tugakora icyiza aho twakoraga nabi tugakora neza aho twagiraga umujinya tugahindukira tukibuka yuko imana ari iyacu kandi imana ikidukunda reka dusenge imana imana nziza imana y'amahoro imana rubasha imana Murengezi turagushimye yuko ukiturindiye mu buntu bwawe turagushimye yuko wemeye ko twumvira ija ryawe, ijambo ryawe nitabaza rimurikira abagenzi ijambo ryawe nitabaza, rimurikira abari maso ijambo rea ngo niturinde umutima wacu niturinde inzu zacu reka imbaraga zawe zikomeze kuba ku bantu bawe bahagaze umwuka wera zitwomeye iteka ryose kugira ngo zitubashishe tubashe gutsinda ikibi kugira ngo zitubashishe tubashe gukora icyiza kandi witeke imana abakurikiye ibyizerwa tivi ukomeze kubaho umugisha mu izina rya yesu amen